Urukundo rurambuye, nukuri naranyuzwe pe. Nubwo ntacyo navuze, ibanga ni iry'ababiri. Gerageza urukomeze rugwizimuwe, nicyo rubereyeho. Ngo amagara araseseka ntayorwa, kandi burya ngo amahirwe aza rimwe mu buzima. Habonetse umuvuzi gakondo ufite ubushobozi bwo kuvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe, abagore cyangwa se abakobwa bagira imihango ihindagurika cyangwa se iva ntikame, abagabo cyangwa abasore bafite ingano y'igitsina batishimiye n'aka na gato, ku buryo gushimisha abo bashakanye nabo bakundana ubu byabaye umugani. Uyu muganga gakondo ibi abikoraho rikaka. Kubabara mu kiziba cy'inda, kwishima ku mugabo, ubwo ni ku bagabo bya hato na hato, uyu mugabo byose ngo bikoraho rikaka. Imyijima yo mu bwoko bwose, igifu ndetse n'izindi ndwara zigoranye cyane, uyu muganga gakondo abifitemo umurage, yewe yaranabihuguriwe. Akarusho kuri uyu muganga, aho waba uri hose hirya no hino ku isi agufasha bitabaye ngombwa yuko uhagera. Wowe ubikore nk'uwikinira gusa, wifashisha ino nimero ya telefone: 0798967038. Ushobora no kumwandikira kuri WhatsApp, aragusuzuma aho waba uri hose, ubundi akagukoraho rikaka. Witerera amagara hejuru. Naruhariye igicumbi mu muti mu gukunda, nta kizaruhungabanya. Uri mwiza, uri igitego mutarutwa. Uri mwiza, uri igitego mutarutwa. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bigura. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bigura.